Kibazo kiri ahanga kugeza amagenga ya ni kibazo kiri mu muryango w'umugabo umwe kubana b'amahara bakubiri batari kumvikana mu mutungo umusaza yasize umusaza nta ukiriho mu byukuri biteye bite mbo mu byukuri uko byagenze umusaza ubundi muzehe seba seba hinza na Ruberi iyi ni inzu yasize yiyubakiye amaze kuyubaka azazanyemo n'umudamu we bari barashakanye w'isezerano amaze kumuzana babahangaho igihe kirekire nyuma yaho uwo mudamu yitaba imana amaze kwitaba imana nibwo Sebahinzi yazanye uwari umudamu mutoya amuzana mu bikorwa bya wa mudamu mukuru amaze kumuzanamo ntiyamwangiye ko nabana be bose yabashyiremwe murangamuntu kubw'ibyo muzehe ajya gupfa yatanze umunayi donc yararaze mu murage yatanze habayeho ko avuga ko umugore yarasize ashaka gusigara amureberera imitungo ye ariko akagira umwunganira ari we Sindayigaya Marte mu rugo rwego rwo kuyobora imitungo y'uwo musaza se anarubera Sebahinzi niho habereye urujijo nyuma yaho kuko anarubera amaze no gupfa hari n'undi mutungo yari afite hari ahirya uwo mutungo ba sinzu uwo mutungo uwo muhungu amaze gushingura se umubyara iyo inzu bayimuhaho inkura rwobo bamaze kumuha inkura rwobo ntibyateye kabiri mukase kwa yabonaga nta yindi shu afite kugira ngo hari icaye mu bintu neza atesha umutwe uwo muhungu agera nubwo amuzanira bamwe mu bari bashinzwe umutekano bamutoteza bugeze ubwo ibintu bivamo nyuma yaho uwo mumama aza kwitaba imana nawe ariko amaze kwitaba imana umuhungu agerageza kugira ngo yegere aba bana bene Sebahinzi nyine ngo bicaye mwe baganire ntibyabasha gukunda uyu munsi wa nonaha mu manza aho bagiye bajya hose akenshi yasangaga hari bene wabo w'umugore ari nabo bari guca imanza yewe umuhungu rero nubwo hari ashobora kuba ataraza uburenganzira bwe bwo kuba tumva ukuntu umuntu uvukana n'umugore yazaje kugira ngo acuze umanza muri iki gitondo byagenze muri iki gitondo z'umutekano murakoze cyane hashize iminsi byahere kwa kabiri baravuga ngo inzego z'ubuyobozi ngo ziraza gukemura icyo kibazo izo nzego ntizaje yiriwe hano izo nzego ntizaje mbo baramubwira ngo bazagaruke kwa gatanu ariko ubwa mbere bwo uwo bana b'umugore wa kabiri babatumye ngo icyangombwa ngo baburaniho bwa mbere kuko bari baje ntacyo bafite ejo bundi kwa gatanu none bongeye kuza izo nzego z'ubuyobozi ntabwo zigeze zihagera uwo muhungu yarahiriwe baramubwira ngo noneho azagaruke ngo ejo nimugoroba yiriwe ahangaha yahavuye izo nzego z'ubuyobozi ntazimugezeho makuru njye numvishije nuko bigeze saa kumi n'imwe ngo bamuhamagara bamubwira bati umva ngwino inzego z'ubuyobozi zaje arababwira ati ngewe mwambwiye saa munani none byari ngombwa ko njya gusoza akazi k'abandi mu rwego rwo kugira ngo ejo batazanyirukana dore mumaze iminsi simuntesha umutwe uyu munsi baramubwira uwo mugoroba noneho bamuhamagaye baramubwira bati uyu munsi saa mbiri uze ubonane n'inzego z'ubuyobozi ikibazo cyanyu mugishyira ahabona ahasigaye turebe uburyo kicyakemuka aho kugira ngo baze bafite icyo bamubaza bo baje bazanye amapingu bayamwambika ngo nk'umuntu wabohoje ngo ahantu ngo none ngo nabisohokemo vuba vuba icyo rero nicyo kibazo abaturage magingo aya bafite baturanye n'uwo musaza imyaka myinshi bavuga yuko uwo muhungu ari kurengana nubwo wenda abaturage turabona dodosi ari kurenganya Mariti ibi ni ibintu bikomeye cyane bamwambitse ipingu n'akarengane gakomeye cyane n'akarengane umutungo n'uwo kwa se dodosi yaje ari umuzana no hano ariko ibintu ntabwo ari byiza murenganura abaturage njye nageze ubwo muhereza tonto urabizi ko arengana imanza kandi akabivuga sayini icyo twifuza twebwe reba umuntu aramujyana amapingu icyo dushaka twebwe nimurenganure Marite cyangwa urubanza ruze hasi abaturage baze bakemure ikibazo cy'umunyarwanda kazi ngewe ndi mushiki wa Marite ndi umukobwa wa Sebahinzi na Ruberi ikibazo cyatangiye 84 twajya mu nyine nyina w'uwo muhungu witwa Dodosi Mukansanga Teresia niwe wari mukadata
papa yarafite abagore benshi yarafite abagore barindwi n'abana 21 mu bana 21 rero abana b'umugore umwe n'abana 5 4 kuko ndi yarapfuye noneho uwo mwana w'umugore wa mukadata nyine witwa Teresia witwa Dodosi nuwo bishyushyemo cyane kugira ngo basohore uwo Marite papa ajya gupfa yamuhaye inzu y'inkura cyobo ndumva muri leta mushobora kuba mwemera inkura cyobo ngo hari n'umurage yamuhaye yaramubwiye ngo igihe havutse ikintu runaka agomba gufatanya n'uwo mukadata bakagikemura mukadata yarapfuye urumva rero niwe warusigaye wenda ashobora kuyobora umuryango nonewe nk'umukuru w'umuryango baramuvana mu nzu abo bana bandi basigare mu nzu za Sebahinzi na Beri yakoraga akazi k'ubushoferi muri na Tracome murazi ko muri na Tracome bose ntago bagikora yakoreraga mu ntara intara murabizi ko zifunze na n'uyu munsi rero baje kumusohora mu nzu yarabuze n'ukuntu yishyu aho yarari nyabuze ubwishyu bamufunzemo amapingo nkaho ari ikintu runaka yaba yakoze rwe turumva rero twebwe twarenganurwa kuko uwo mwana ntago tumwanga pe kuko data yaramwemeye abaturage bose barabizi ko uwo mwana ari uwasungura Etienne abaturage bose barabizi twebwe umwana nago tumwanga ariko twebwe atubuza uburenganzira mu bya data aravuga ngo baduhaye inzu koko y'indukiza abakobwa nago bavuze ko umuhungu azayijyamo bavuze yuko umuhungu nimba bashaka ikintu runaka cy'umunani uwo Marte n'uwo mukadata mukasanga Teresia bazamanuka bakajya hehe icyangugu kandi icyangugu ntamaza hari hari umurima ubwo nimba ari umurima bafite umuntu niza naza bafite ubushobozi bwo kwiyubakira bazamuha akantu kiwe yiyubakire ibibaye wenda urabizi wenda ufite n'amateka amwe uzi imbere kuba uyu mwana twawe gucyashyizwemo n'amapingu wowe urabyakira gute wabibonye umva nge nitwa Ntizirya Eliazar aha antu data yatuye kera muri za 55 nange nahaje muri za 65 73 niho naje anga aha hari papa yaraturanye n'uyu mugabo na Rubere uriya muhungu bari guserereza kuriya ni mwene na Rubere yavukiye hano hari abari kumusohora niho yavuki ibyuwo murage niyo ndabizi rwose iyo nkura cyobo bayimusohoyemo ahinjiramo uriya muhungu uriya muhungu nubwo abarwa muri bene na Rubere twebwe ko tubizi twatanga makuru tuzi ko ari mwene Tiene uretse sunguru uretse ko bo bamwakiriye bakamwemera nk'umubyeyi akavuga ati mfite imitungo nacyo muzayisangira none twaje dutangajwe no kubona ukuntu ubushize baje sedaraza tubaza amakuru turayamubwira aba baje rero bandi tubona baramusohoramo bavuga ko kuwa gatanu bazagaruka ntibaje none baje dutangajwe no kubona bamwambitse amapingu biko bari kumusohora ibyo bintu byatubabaje rero ni murenganure akwiye kugira ijambo nk'uko yari yarahawe ijambo ni wowe mutwara aha ngaha nk'uyu muryango noneho nguwo rero kuba ari we uhabwa ijambo bakajya twebwe twakomeje kuvuga duti umuturage abuze ijambo ku buryo mutabaza mu mukuru cyane umuturage arenganura umuntu iki byinshi inyuma ibi bintu bishobora kuba birimo na ruswa kuko umuntu yaraburanye aratsinda baramugura buri gihe yaraburanye aratsinda arongera aratsinda none baje bamwambika amapingu aho bitashoboye kugaragara ko harimo na ruswa ni hehe yihishema ruswa kuko nta kuntu umuntu abuzwe uburenganzira iwabo yarahavukiye yarahawe n'ubwo burage
akanashingura papa we n'impapuro zimura rwo barazifite n'uburaje arabufite hari hari umukecuru ngo yaramanutse uyarabizi byose zisinyeho n'abaturage bo mu Kiyovu bose urebye harimo ruswa harimo akarengane ka ruswa kugira ngo umuntu agomba kurenganurwa n'abaturage bahari bakamurenganura bitiyishye inyuma bakagira abaturage babizi babuze nimubaze n'uyu muturage eh nimumurenganure pe Agnes uyu muhungu ngo yarafite uburenganzira bwose yarafite inkuracyobo yarafite nirage ariko byose abisowe mu buryo wowe ubizi wiki inkuracyobo rwose ndayumva ibijanditswe n'umuyobozi isaba byandikishije agihumeka yanditse agihumeka abahumurage bose hanyuma rero umubyeyi mubi asiga umurage mubi buriya ni ibintu byatewe na nyina waba kandi bose bari bafite gahunda nziza ariko amaze kwipfira amaze gupfa nyine uriya niwe wasigaranye gahunda mbi za nyina uba twawe gutya nambitswe amapingu wewe wabyakiriye gute nk'umuntu birababaje cyane uraza bamwambitse amapingu kuko yagize ati baramumenesha kubera iki kandi ari iwa impamvu mbivuga uyu mwana Marite niwe wahawe ubutwara ahangaha urumva bamwisene nyina amwandikisha ku nzu iri hariya ku kagari bamuha ubutwari aravuga ngo ahangaha ahasiga nyina ari wa mukase wa Marite noneho nyuma baramuburanya baramwirukana nabwo bamusohoye ngo kuriya nkuko basohoye biriya bintu baraje kubera kumugura ibintu babita hanze baramugura kandi amaze kubaka iyo nzu yarayigize neza njyewe icyo nifuza ni uko nifuza yuko mwamurenganura nawe agahabwa aya mazu yari imenetse ndashaka ko mumurenganira agahabwa amazu ya se na nyina niwe mukuru bagiye bamugura yaraburanye ntaho atageze arafite impapuro arafite iki no kwa Kagame yagezeyo urabe ko mbizi ndifuza yuko mumurenganura agahabwa nawe inzu akaba umwana nk'abandi kuki ibinyendera ari byo byatwara ibi byose kandi mukuru we yabaye interahamwe ahangaha yari yambaye toni bahamagare Masengo baramushinjije hariya muri gacaca nari mpari acika gacaca none ari muri ngora kuki mwashyigikira abantu b'interahamwe uyo ntacyo yakoze ni ukubera iki nimumuhe umutwe nibamuhe inzu rwose pe niwe mukuru biragerayo nanjye nzajya kumuburanira ni rwose kwa Kagame none se simpazi muri perezidansi hariya simpazi se nzajyayo kabisa nazisinyeho nyine nari umugabo hanyuma ikibazo cy'uyu muryango cyo imibanire n'uburyo iyo mitungo byo muraza kubikemura mute kumva ariyo ntandaro murakoze cyane ibibazo bafitanye nk'imiryango nk'uko bavukana twabagiriye inama yo kugana inkiko uyu munsi ikirego cyabo kiri muri maje uwitwa Marite yakigeje muri maje irimo kugikurikirana kugira ngo bazajye mu nkiko bashobore kurenganurwa buri wese agire uburenganzira nyuma yo kumusohora muri iyi nzu ngo irajya mu maboko yande yitwa Dodosi kuko niwe nyirayo niwe ufite ibyangombwa byayo ni nawe wari ufite kopi y'amasezerano yagiranye n'uwari uyikodesheje murakoze mwagenera abaturage b'umurenge wa Muhima mu rwego rwo kugira ngo bajye birinda amakimbirane nk'aya ngaya ashobora kuba yanabageza ku rwego rwo kuba bavuga murakoze cyane ubutumwa bwa mbere twagira abaturage icya mbere ni imibanire myiza kubaka umuco w'imibanire myiza umuco w'ubwumvikane umuco w'ubworoherane na kera kose abantu baravukanaga
yenda badahuje ababyeyi ariko bakumvikana bakabana neza. Uyu munsi rero nkaba nsaba ko abantu bakumvikana, abantu babana neza, hanyuma aho binaniranye babona ko yenda bishobora kuvamo izindi ngaruka zitaba nziza, bakegera ubuyobozi hakiri kare, ubuyobozi tukabafasha tukabumvikanisha ndetse byananirana tukaborienta mu nkiko, kuko inkiko zacu zirahari kandi zitanga ubutabera bwiza kandi bunoze. Ikindi nda muri ibi bihe turimo ni ibihe byo gukomeza kwirinda no kubahiriza ingamba zo kurwanya corona. Ndasaba abaturage ko twakomeza gufatanya kwirinda iki cyorezo cya corona 19, twubahiriza ingamba zirimo kutegerana, zirimo kwambara udupfukamunwa neza, zirimo gukaraba, zirimo no kwirinda gukorakora ahantu hariho hose, ndetse turinda n'abana bagana mu mashuri. Murakoze cyane namwe.